Tina, ubu ni sangahe? Ni sangahe? Ni sangahe ugihennye mu wuri? None se ukeneye kubona isaha nyikubwire cyangwa ukeneye ko mbyuka? Mbikeneye byombi, sohoka se nyine. Ese ubundi nini ni inshuro zingahe ngenzi aho kubyutsa ukiryamye? Wese ibyo urabishinzwe. Ubivuze neza cyane. Nimba ntabishinzwe nawe ntabwo ushinzwe kuza kumbyutsa. Ngo iki? Ese muko ninde wakumaze ubwoba? Ninde se waboneye ahubwo ku buryo bimusaba kuza kubumara? Mva nta mwanya mfite wo guterana amagambo nawe. Si ukujya guteka icyayi ngende isonzeye. Nimba ushonje genda uteke icyawe, nanjye ninsonza ndaza guteka icyanjye. Aho uranyumvira agasuzuguro. Ngiye njye guteka icyayi uryamye. Karuta se ko kubyuka hejuru uhagaze hejuru y'umuntu muza kwiryamira n'urusaku wagira ngo ni nk'isandi. Umva nsohokera mu cyumba ngenda gira vuba. Umva ntabyo nkusigamo hano mu buriri. Jya guteka icyayi gira vuba. Okay, noneho ngiye kuryama. Urumva? Nta rusaku rw'ikintu icyo ari cyo cyose cyangwa umuntu uwo ari we wese nshaka kumva amatwi yanjye, cyane cyane uhamagara izina ryanjye. Ikindi kandi usibye unashuka niyoroshe, nta kindi kintu ushaka ko kinkoraho, cyane cyane ubwo buboko bwawe. Urumva? Kurikiza amabwiriza unsohokere mu cyumba. Umva Tina, reka kwigira ramba. Umva ndagutimbura. Hey, P, ni Tina, ntukupe. Bite se? Ni byiza sheri, ndatunguwe. Utunguwe n'iki? Ukoze ute mwiyunze se? Kuko kumamagaje telefone ya Nora. Neka reka ibyo ntibizigera bibaho. Ndumva wibohoye, yagutije se? Nga ntiza? Wapi ntago yantije. Umva shapi, ndagushaka cyane, mbabara duhure hahandi. Ni amahoro se? Ni amahoro masa masa. Ndumva bitoroshye. Umva reka tuze guhura mu masaha 10. Hari ikibazo? Okay, nimba ari bwo buboneke nta kibazo. Okay, sawa baby. Ubwo nyine turaza kuhahurira. Ciao. Uko Tina ya telefone kuvugisha iri kuvugiraho ni yande? Nuko utamuzi se? Cyangwa wariyibagiye nkwibutse? Uvuze ngo ki? Icyo wumvishe, usibye ko nakubwiraga ntakumviraga. Mpereza telefone yanjye. Bigenze gake. Nta ntambara iri hano. Ese muko wariye ibiki biri gutuma usubizanya nanjye bigeze aho ngaho? Wowe ushinzwe kumenya ibyo nariye. Ako Tina, urumva uje neza? Urumva uje ushaka ko dutangiza intambara ya mpangara ngo wangare? Inza mva se kandi nkuri imbere. Tina reka nkubwire, ntabwo uzi umuntu uri kubwira, uri kubyumva neza? Gute se ntakuzi twarareranwa? Kureranwa nanjye ntabwo bivuze kumenya no kumbwira amagambo yose washakiye, uri kubyumva neza? Mu kanya gato ushobora kwisanga inyuma y'ibipangu. Uzahanshyire Nora. Ariko Imana izabantsindira. Ariko ntukajye ntarangiza kuvuga. Ego mama. Uyu mukobwa nono nakanda aragira ngo yari amavubi. Biriya noneho ni ikimana. Eri bimeze bite se mwana? Uko mvuye muroroye. Sha biri kugenda biza muri iyi minsi neza, ndaza kuba meze neza kabisa. Aho ngaho ni sawa. Gira vuba ukire tujye kurangiza iriya misiyo, dore wabona dukuyemo n'akantu gafatika. Sha nanjye ndabishaka. Bimeze bite se muri iyi minsi? Akazi kameze gate? Mani, mu kazi biragenda. Ahubwo se wowe bite byake cyana cyawe? Sha kimereye nabi byataye. Ubu kirashaka kunsura. Kandi urabizi unuye hano mu mvumo nakibeshye ko mba iriya hirya iriya mu mujyi. Urumva ntabwo nshobora gutuma agera hano atazamvumbura. Tutararenga kuri iyo sije. Ahubwo mani uzi ibintu byambaye ejo njyanye boro mu mujyi mani. Byagenze bite se? Ubundi nubizi ko ngiye Tesire mu buzima bwanjye. Najya ndangwa n'ikintu cyo kugira impuhwe. Ariko ejo nahuye n'umwana w'umukobwa. Mugiriye impuhwe nanjye ubwanjye numva birantunguye. Ngaho. Bimeze bite se iby'uwo mukobwa? Yo, yari ababaye, ubona afite ubwoba, ibaze ko nanamuhaye telefone yanjye. Ako se mani, ko numva wagiriye impuhwe cyane uwo mukobwa nkaho ukunda abakobwa. Reka reka, ngiye nkunda abagabo mani. Sha nari ngize ngo nawe muri ba bandi bateye. Wapi iryo kosa ngiye sinshobora kurikora. Iryo shyano ry'umukobwa ajya nkoreye. Ntabwo uzi ibyo yankoreye mu gitondo ngiye kumubyutsa yaryamireye. Umva, umukobwa yanciye amazi, aransuzugura, ampindura zeru, nibwo kuvuga zeru byumve, hamwe nanjye nirebye mpita mbona ko ncitse amazi imbere ye. Utambwira siko nawe byakubayeho. Njye yanciye amazi, ubwoba buranyica. Basi numvaga ari njye njyenyine yabikoze. Ese nino muri uriya mukobwa ntabwo yaba yaratwumvishije cya gihe turi kuganira bya bindi? Mva ni ugushaka uko tumukora mu nzira atarizamura. Umukobwa kansuzuguye ndakara numva nakaniga kagahera umwuka neza. Gusa cyokoza yankosoye ngewe nora. Nemera namanika n'amaboko. Umva, uzi ikintu ngiye gukora? Ngiye gushakisha umuvuzi, nzemera njye mu cyaro cyangwa njye hehe simbizi, uri kubyumva? Nshakisha umuvuzi ampa umuti, nze nkahe gasinzire ku buryo kazasinzira gasinziriye. Ubwo se apfiriye hano ntibyadukoraho we? Kuvuga se ko buriya ahandi ni ikibazo? Umva kandi waba wishinjije icyaha. Aburya se ubuki? Wowe ufite icyuma gipima ukamenya icyishe umuntu? We kandi koko. Umva ibintu no kubyitondera, ntabwo ari ibyo guhubukirwa. Tutazamera nka cya gisiga cy'urwara rurerure kimennye inda. Noneho ngubu twanzuye ko tugomba kubyumvikana, tukabigendesha gake.